Amazi n'isuku n'isukura bishobora gutuma ya mirire myiza idashobora kutugeraho. Kuvuga rero ni urwego rw'ibanze rukenewe gushyirwamo imbaraga. Rero mu biganiro tumaze kugirana hano batwemereye ko n'ubundi uko basanzwe babikora bazakomeza gufatanya na Leta y'u Rwanda kugira ngo dushobore kugera ku ntego twiyemeje yo kugeza kuri buri Munyarwanda wese aho ari hose mu gihugu amazi meza ndetse na serivisi zijyanye n'isuku n'isukura. Muri ubwo bufatanye murumva muzahera hehe wenda hari icyuho mu bijyanye no kuba hataragira amazi meza? Ubusanzwe World Vision isanzwe ikorera mu turere 23 mu gihugu hose. Kuvuga rero kuba tutaragera mu gihugu hose ku kigero k'100%, ubundi nta na hamwe dusiga hose tugendera rimwe. Ariko by'umwihariko World Vision ibisanzwe ikora mu turere 23, cyane cyane ubu rero imbaraga ziri gushyirwa muri utwo turere 23, ahasigaye inyuma cyane ni hehe. Akaba ariho tugenda dukora ku za Gicumbi, Gakenke, Nyamagabe n'utundi turere tugiye dutandukanye tugiye turi inyuma. Ariko nk'uko dufite muri gahunda ya guverinoma y'imyaka 7 ni ukuzamura buri district bitewe n'ahantu bigeze kuri izo serivisi z'amazi n'isuku. Thank you.